Yesu ashimwe cyane. None Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Sigayifashe kumufatanye kuririmba. Ariko kandi twashimira Imana ko indirimbo zatambutse n'ibisirimba twasirimbye. Reka twumve n'iri jambo kandi. Ntabwo turi bujye gutinda bitewe n'umwanya dufite, ariko kandi twanezerewe cyane. Mbere na mbere twashimiye itorero rya hano ko twiyumvira mukadutumira Light Pentecote, itorero rya Light Pentecote, kandi Imana ikubakishe cyane. Turi inshuti n'ubundi, ariko kandi ibitari ibintu nk'ibyo bitugiriye hano tuzi kubizonya. Ariko tugiye kuri muri ibyo byose nuko hari umunsi tuzaririmba tutari butahe. Haleluya! Wari umunsi mukuru nyamukuru kandi dutegereje. Hari umunsi tuzaririmba tutareba ngo buri muntu atahiwe, tutarebera ku masaha, tutareba ku mugoroba. Uwo munsi azaba ari ibirori bikomeye kugira ngo nibyo utegereje nanjye nibyo ntegereje. Kandi mubikubura rero. Amazina yanjye yibwira abahano muri iri torero twasuye. Pastor Ronnie Kwizerwa Jibe, abahura na murimo w'Imana no Pastor Ureba, Yesu aduhabwe igisha cyane. Turaganira ijambo ry'Imana kandi dusanga mu gitabo cya Zaburi. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi. Ni Zaburi 118. Turagirira umugisha ku murongo wa 22 n'umurongo wa 23. Hanyuma turagirira umugisha no ku murongo wa 24. Iyo mirongo uko ari itatu. Nasubiramo rimwe. Ni Zaburi 118. Turagirira umugisha ku murongo wa 22 niho dusoma. Dusome no kwa 23. Dusubire kandi dusome no ku murongo wa 24. Haravuze ngo ibuye abubatsi banze ryo ryahindutse irikomeza imfuruka. Ibyo byavuye Uwiteka. Urumva kandi ntabwo ari umwana w'umuntu, si kuri mabukwe, si kuri zobukwe, si oya, ahubwo byavuye ku Uwiteka. Ku murongo wa 24. Uyu ni wo munsi Uwiteka yaremye, turawishimiramo. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ni umunsi Imana yaduhaye, ni umunsi Imana yaturemye kugira ngo tuwishimiremo. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro. Kuko ijambo ritubwiye ngo uyu munsi ni umunsi Imana yaremye kugira ngo tuwishimiremo. Uyu mugoroba rero ugira byinshi cyane ngo utekereza kuri Yesu, ugira byinshi wongera gukumbura ku Mana. Kavuca ahantu mu muvure, uriya yavuga iki, uriya ni muntu ki?
ikomeze imfuruka ariko ku bantu yarasuzuguritse yarasuzuguwe abantu babwirengagiza ariko Yesu ni umwanya w'Imana Yesu ni ruya ikomeze imfuruka ntacyo wabihinduraho baramwanze ariko twebwe turamwizera niyo mpamvu turi aha hantu aha ngaha tuhari kubera Yesu reka tumukomere amashyi neza Yesu hari umuntu azavuga ngo ni muze abateranye kuri abata
kwa data atamujya Yesu ni wewe yagenze naba ako kumana yahimutse ikomeza ivuruka uyu munsi wongera umugire icyizere Yesu arashoboye Imana ihabwa icyubahiro reka dusoze tuvuga ngo Yesu ni indangamugayo ntashobora kubeshya ibyo mwavuganye azabisohoza haleluya nibyo mutavuganye azabisohoza n'umugabo udashobora kubeshya intama n'umugabo mupanganya gahunda mukazirangiza neza n'umugabo mufata n'urugendo mukasohoza amahoro n'umugabo n'umugabo Yesu turamwemera niba umunsi tujya kumubwira ngo uri Imana tujye gusenga Imana abana babo bashobora kugukunda na Yesu ntibamukunze bashobora kukugira icyize na Yesu ntibamugira icyize baramwanze ariko aho yagiye hose yakoreraga Imana agakoreshwa n'Imana kandi agakurikirwa n'ibitangaza bashakira kwaba ariko wowe na Yesu dufitanye ikimenyane haleluya bashakira kwaba dufitanye ikimenyane hamwe n'umwami wacu Yesu kitazakurwaho n'amadorari kitakurwaho n'iki haleluya dufitanye ikimenyane kuko dufite ahantu twahuriye dufite ahantu twahuriye haleluya Yesu yagukuye haleluya Yesu yakuvanye baramubambye ariko aranga arasuka asohoza umugambi w'icyamuzanye baramuvuze ariko aranga arasuka asohoza umugambi w'icyamuzanye bamugiriye nabi bamutera imisumari bamutera amacumu bamugira nabi bamwambika ku rubindo ku manywa y'ihangu ariko aranga aravuga ati hoya ntabwo nahera mu gituro njyewe nzasuka sinzahera nzasuka kuko mfite misiyo icyanzanye muri mishoni rero icyamuzanye ku isi kwari ukugira ngo nawe ubura aha ngaha kwari ukugira ngo nawe uriho Yesu tumugira icyizere tuheze ikibonero Yesu ni we nzira n'ukuri n'ubugingo ni we buye ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana byahindutse bikomeza imfuruka dufitanye icyizere nawe yuko hari umunsi umwe azatubwira ngo tugire inzira nk'iyi haleluya iyo nzira ntabwo irangira muri Eti Benke ntabwo irangira muri Gudina irangira muri Rogani ni inzira imwe y'abana b'Imana gusa y'abantu bamwizaye abatera mwizaye n'isoni na papa uko dufitanye ikimenyane na Yesu Yesu turamwemera Mana turagushimiye uri Imana ishobora byose nta kibazo kurogoye umugambi wawe umugambi wawe ni mwiza kandi uhora ari mwiza ku mwana w'umuntu wese ijambo ryatubwiye ngo uyu ni wo munsi waduhaye kugira ngo tunezerwemo turishimye kuko turi mu nzu yawe turanezerewe kuko turi imbere y'amaso yawe ijambo ryatubwiye ngo Yesu ni we buye dayi ni we n'abana b'abantu n'abubatsi ariko kuri wowe byabaye ibuye rikomeza imfuruka turagushimiye kuko kuri urwo rufatiro ariho twaturutse niho twashibutse niho twavuye niyo mpamvu tudahungabanywa ntabwo dupfa guhungabanywa kuko dufite gikurikirana dufite kivugira kuko dufite Yesu turagushimiye ko wadutekerejeho udaturebye amaho utarebye uburanga utarebye mu cyubahiro utarebye uturere utarebye aho duturuka utwite abana b'Imana kandi niko turi turagushimye ku mugoroba aho uduhaye ngo tunezerwemo kuko ijambo ryatubwiye haba icyubahiro kuko uri Imana nzima ishimwe ni ryawe mu isi no mu ijuru uyu mugoroba tukuzamuriye icyubahiro tuvuga ngo uhabwe icyubahiro kuko uyu munsi waduhaye kuko uyu munsi waturemeye wari ubizi ko aya matariki wari ubizi ko aya masaha wari ubizi ko uyu munsi tuzaba turi aha hantu reka umuntu wese wageze aha ngaha ahabwe izindi mbaraga nshya ahabwe izindi nkomezi ahabwe ibyishimo bishya ahabwe izindi mbaraga kandi ikirutaho akomerere muri Yesu kuko ari we rufatiro mu izina rya Yesu amen. Yesu amen.